Ibi ngibi ubona ndi kuvuga kuko ibi ndi kuvuga ntabivuga mu ishyaka rya Kristo Yesu mba ndi umwanda cyane. Ariko ibi ngibi kubera ko ndi igikoresho cy'imbura mu maro nkuko Luka 17:10 havuga ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe nuko ngo mugaragare nk'ibikoresho by'imbura mu maro kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze mwabibwirijwe n'uwabakoreragamo cyangwa n'uwabakoreshaga. Imana yerekanye ku bantu ibibuzuye n'ibiri mu mitima. Urumva bo baramuciraho iteka ko ari uwo gupfa ariko atari bo banamukiza. Ahamagara we wa muhanuzi kazi we, ahamagara we wa muhanuzi, ahubwo ni ikihe kibazo gituma wa muhanuzi kazi we ujya kwigira umwarimu kazi? Kuki wa muhanuzi we wigira umwarimu? Wa muhanuzi we kuki wagiye kwiterera mu kwigisha kandi Imana atari byo yaguhamagariye? Umuhanuzi Imana imuhamagarira gusenga, narabikubwiye nepo. Umuhanuzi akwiriye gusenga, akongeraho gusenga, akongeraho no kwizera. Yaba azi gusoma agasoma, yaba atanazi gusoma akinginga ubuntu bw'Imana kugira ngo bugire gute ukomeze kumuyobora. Ntabwo guhanura ari ukumenya gusoma Bibiliya, ariko si no kutamenya gusoma. Ariko kwigisha ntushobora kwigisha utasoma ijambo ry'Imana. Rero kwigisha ni impano, ariko abantu benshi bigiza abigisha, abantu benshi bigiza abarimu, abantu benshi bigiza abashumba kandi Imana itarabaha impano yo gushumba. Niyo mpamvu ubona ibintu nyine unumva babyishe. Umuhanuzi yaragiye ajya kwiyita bishop, ajya kwiyita apotre, ajya kwiyita intumwa, kandi Imana yamubwiye ngo nukuri abo kuruha no kubura abagabo bazababura. Nyumva neza nepo. Abo gusinda bazasinda, nabo gusambana baberewe gusambana. Ariko Imana hari ubwoko bwayo izakura aho bwazimire mu busambanyi no mu businzi. Barahari. Hari imyambaro Imana igiye kwambika abari gusinda, Imana izasindura ikinyoma cy'isi. Hari abantu Imana igiye kuzatwikira ubwambure bwabo, abasambanaga cyangwa n'abari bambaye umwambaro w'ubusa n'umwambaro w'urupfu. Kuko umukiranutsi cyangwa umugenzi cyangwa umukristo gusambana atari byo no gusinda atari byo. Kuroga sukwe. Hari abarogesha kanwa. Hanyuma Imana irambwira rero, irambwira ngo Satani nawo bacishije. Nepo nakubwiye ngo abantu benshi bazaza bafite kuvuga amagambo kuko ijambo batarigabanya. Yesu ntiyabahaye ijambo, ahubwo bafite amagambo y'abantu. Bafitanye ibyo bumvanya abantu, ibyo bumvanya abahanuzi, n'ibyo bumvanya amadini yabo, ibyo bumvanye ngo abashumba babo, ibyo bumvanye apostles zabo, ibyo bumvanye na theology, n'ibyo bumvanye syllabus, n'ibyo bumvanye siyansi, bakaza kubiduhamya nk'ukuri. Ngo n'ibyo bumvanye Amerika, n'ibyo bumvanye Afrika, ibyo wikiyitirira Canada, ahubwo itirirwa Kristo Yesu. Wowe sana Kristo Yesu wijya gusa witurataho Canada, witurataho Amerika, witurataho Rwanda, witurataho Kongo, witurataho Uganda, witurataho Burundi, witurataho Afrika, kuko ibyo bizashira. Turate Kristo. Isi irashirana no kwifuza kwayo. Ngo ariko ukora ibyo Yesu Kristo ashaka, ngo azahorana ubugingo, azahorana nayo. Ni wirata ibyo abantu uzashirana n'abantu kandi abantu bazashirira mu rupfu. Ariko birata Kristo Yesu. Uririmbira Imana. Uraririmbira Imana uboshye umusatsi. Ukaririmbira Imana upfunduye umutwe udatwikiriye umutwe, kandi ukabeshya ngo uri umwuka kandi ngo uri ubugingo. Ukagaya Imana yuko inzara zawe atari inzara, ukaziteraho kandi ukanazisiga. Kandi ikindi umubiri wawe uhinduye insengero z'abadayimoni ukishushanyaho, kandi abarewi bari barabibujijwe. Ibyanditswe byera birabivuga ngo nimukicebe ku mibiri, nimugakira ibishushanyo. Ibyo barababwira ngo ibyo byari ibya kera. None se ko Yesu tuvuga ari uwa kera kandi ni uwiteka ryose, wowe uri uwarya no kuririmba bireke, no guhanura bireke. Wijya kuririmba uboshye imisatsi, wijya kuririmba kandi n'amatatu werega okay, nimba warabikoreye mu bushiji, ariko wijya kubeshya ngo ubwo se n'abafite ababikoreye mu bushiji bataramenya ukuri. None se ubumenye Yesu nurangiza uvuga ngo ngiye kujya ishyiraho amatatuwaje, ngiye gushyiraho amaherena, ngiye gupfumura amatwi kubera yuko ntago ari kubutumwa bumeze. Ijambo ryavuze ngo iyo misi yo kujija ntabwo ari ukuzimiza. Imana ntabwo yantumye kuzimiza, ahubwo nyine ufite amatwi yumva kandi erega nakubwiye ngo abantu ntabwo ari bo bampemba. Ntabwo abagore cyangwa abagabo cyangwa abanyamasengesho cyangwa abakristo ari bo bampemba. Nakubwiye ko kwiringira kwanjye kudashingiye kuri Kristo, kunashingiye ku myemerere, ahubwo gushingiye kwemerera Kristo Yesu ko jewe nanduye akanyeza, kwemera ko nambaye ubusa akanyambika. Kandi nukuvuga ngo nanubo azakomeza kundina ingorane n'amakuba kuko Satani arwanya ubugingo. Rero abantu bikitwaza ngo kera twambaraga inshabure. Yesu yambwiye ngo izigihe ubutumwa bwagere muri Afrika, izigihe ubutumwa bwagere mu Rwanda, wa mukobwa, izigihe Imana yakoherereje umuhanuzi, izigihe wabwiririjwe ubutumwa. Nuko rero nimba utihana, nimba udakora ibyo ijambo rivuga,
genda uvuge ibyo ikubwiye wiyongerera cyangwa uyibeshye, kandi dutuma nk'abantu. Nakubwiye ngo umuhanuzi ni igikoresho cy'imburamumaro. 17 Luka murongo w'10 niko wavuga ngo nuko nimumara gukora ibyo mwategetswe mugaragare nk'ibikoresho by'imburamumaro, kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze ari byo mwategetswe. Ntabwo dukoresha Imana, ahubwo Imana niyo ikorera muri twebwe ibyo ikwiriye gukora. Rero nukuvuga ngo hari abantu babiri nepo, hari abantu b'indyarya, hakaba n'abantu biyoberanye. Umuntu ashobora kugira ikibembe, uri kunyumva neza, bibembe bya Namani yarabyuhagiwe, ariko urazi ngo yari intwari, ngo yaratabaraga kandi mu ntambara, ngo Namani akagira gute, ariko abembye. Ariko Imana imugirira ubuntu kubw'umuhanuzi Elisa, ngo yigira gute, yibira 7 muri Yorodani. Ariko uzi gute yaratangiye kuza, ariko jewe ndi intwari muri Siriya, ntabwo najya muri ari amazi mabi. Kandi Imana yaramwerekaga ko nawe amazi amuriho ari mabi, ariko amaze kwibira 7 ahindukanye. Nawe rero wijya kugira gute, wijya kuroga cyangwa se ujye gutsindagira umuntu w'Imana aho muvumo, ahubwo mwatura umugisha nawe uzawuhabwa. Kuko ijambo ryabwiye Aburahamu ngo uzakuvuma nzamuvuma, uzaguhesha umugisha nzaguhesha umugisha. None se ubundi giye nkubwiye ngo jewe wowe nepo waba warambwirije kuza kuri Kristo Yesu? Hari pasiteri wambwirije se? Hari umuhanuzi se wambwirije? Ariko ndiko bikubwira ko nawe genda bikubwiye ko nawe Yesu yankuye mu kabari ankura mu nda yankura mu busambanyi. Rero nukubwira ngo muri ibyo byose, kandi ubwo Satani kunjyana mu busambanyi ishaka kurwanya isezerano ryo kugira ngo nzakenyuke, nzazira sida, nzazira ikibi, sinzanagira urugo, nzanyine iminsi yanjye nzayicagase. Ariko reka ngusuze kandi nkwifurize amahoro y'Imana se n'imigisha tuka kuwiteka Imana. Nshuti muvandimwe Dore kudukurikira kandi ukunda ibiganiro byose bica ku Musaraba TV. Neza y'Imana niba nawe kandi umugisha w'Imana ukomeye ndetse nabawe bose. Aho rero hose umuco bitandukanye rero, amajyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba ndetse n'ibindi bwaryo. Mwese turabasuje kandi tuboneho umwanya wo kubifuriza ineza y'Imana, umugisha w'Imana. Imana ibahire, Imana bagire neza, abagomba gutabarwa Imana ibatabare, abagomba kurengerwa Imana ibarengere, abagomba kubabarirwa Imana ibababarire, kandi Imana ibeze. Nkunda kubabwira ngo turi mu gihe Yesu ari kweza umugeni kugira ngo azamwishyire adafite ikizinga cyangwa se umunkanyari. Nicyo cyanzanye hano no kugira ngo ngeze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana, Imana iramuhamagaye, Imana imuhaye imbaraga, kandi Imana imuhaye imbaraga zo gukandagira inzoka ya Scorpio ngo ateshe. Haleluya, amina. Nishimiye ko nawe Faustin. Imana ishimye. Meze neza ariko? Meze neza cyane. Maze nari nkubuze. Twari tuburanye ariko Imana yarakundindiye nanjye irandinda. Ndindira mu buntu bwayo n'ukuri. Ashimwe Yesu wabikoze. Imana ishimwe. Amakuru cy'imisi Faustin. N'ukuri akantu gato nagusuhuza muri iyi ndirimbo kubera yuko kugira ngo bize kugenda neza. Mpamvu ushaka ko karirimba kugira ngo nze kuvuga ngo ni byiza kandi ni meza. Ariko ndumva ashaka kubyuzurisha akabago kavugira hano muri 194 haravuze ngo Mana ndoborera amaso yanjye ku misozi, mbegutabarwa kwanjye kuzava he mubimbwire, kuwiteka niho gotoroka, kuma nayaremye ijoro n'isi, ntizemera kw'ibirenge byawe biteguza, ikurinda nabwihunekera nesinzira, Imana irenda bakwirisito, iho riri maso ntisinzira, Imana irenda nepo museni, ihora iho riri maso ntisinzira. Ndasubiramo, Imana irinda Fausitini, iho riri maso ntisinzira, Imana niyo murinzi wawe wo kwizerwa,
niyo gicucu cy'iburyo bwawe gihoraho, ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuza gutinya, ku manywa izuba ntirizakwica, nijoro ukwezi ntuza gutinya. Imana niyikurinde ibibi byose iteka, Imana niyirinda ubugingo bwawe neza, iza kurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira, izakurinda Imana, izakurinda amajya n'amaza, none no mu bihe bidashira. Haleluya. Amen. Warumbajije ayo makuru, uravuga ngo hari haciye iminsi n'amasaha, ariko Yesu niwe wandindiye umuntu nepo, kandi nepo Yesu azakurinda. Imana niyo yarinze umuntu bita Faustin, kandi murindira mu buntu bwe. Ahantu Yesu aturindira hitwa mu buntu, kandi ahadutegurira hakitwa mu mbabazi nk'isezerano, kuko ijambo rivugiye ku rurimi rw'umuntu Petero, iramubwira ngo kera ntitwari ubwoko, ngo ariko ubu turi ubwoko bwa Kristo. Kera ntiturakababarirwa, ngo ariko ubu twarababariwe, kugira ngo twuzurire mu isezerano ry'ubutambyi no gutambira Imana ibitambo by'ukuri. Haleluya. Amen. Rero ndumva ari ayo magambo shaka kuvugana ukuri no kwitonda. Warumbajije uti amahoro. Yego. Naboneye muri Kristo Yesu. Imana yakoze neza. Dushimye Imana ko icinzira twatubonanye Faustin. Imana iguha umugisha cyane n'ukurinze. Nawe muri yavuze ngo twongeye ko natutishwa n'ibyaha. N'ukuri. Imana iguha umugisha. Abantu babureye siko bose bongera kubonana. Ego ko nyagasani kandi rega burane po. Abantu barwaye bose siko bakira. Buriya iryo jambo Petero yavuze nuritekereza uzi kuvuga ngo kera ntimwari ubwoko. Ariko Abanyarwanda ni Abanyarwanda. Ariko mu Kristo ntago ari Umunyarwanda. Ego. Ndagasubiramo neza. Turimo kantu humve neza. Umunyarwanda ni Umunyarwanda. Umunyarwanda ni Umunyarwanda. Ariko Imana yabona umukristo mu bwoko bw'Abanyarwanda. Niyo mpamvu nari nkubwiye ngo umukristo si Umunyarwanda. Ariko habaho Umunyarwanda w'umukristo. Genda kumenyera nyine ngo twageze muri filozofi. Niyo mpamvu nyine birata Ubunyamerika, binarata Ubunyakanada, birata Ubugande, birata Ubukongo, birata Uburundi, birata Ubunyarwanda, birata Ubuhinde, binarata tape enfo de sadene shadeleva, birata impamvu z'abantu n'ibintu. Ahubwo nibarata uwo Kristo Yesu, ko ari we byiringiro n'ikiringiro kidakoze isoni. Yesu niwe mbabazi zitababarira icyaha, ahubwo zigiciraho iteka, kandi cyane Satani. Icyaha ni Satani. Yesu ageze ku musaraba yaciriyeho iteka Satani, kandi uwo Satani arwanya abantu batatu. Ndagasubiramo. Satani arwanya umuhanuzi mukuri kwa Kristo Yesu. Yego. Kabiri akarwanya uwizera Kristo Yesu mukuri kwa Kristo Yesu. Gatatu akarwanya umukobwa cyangwa se umugore. Murano ubwo ubona Satani yakorera mu kiremwa cyitwa umugore, ariko aramwanga cyane. Satani arwanya umugore cyane. Niyo mpamvu ubona arwanya umugore ntarwanya umugabo cyane. Nuko erega itorero Yesu yaryubakiye ku mugore. Nubwo yabibwiye ngo Petero ngo nzubaka itorero, ariko Petero niyibye yabyawe n'umugore. Niyo mpamvu ngiye kubaza utubwiye ko itorero ryubakiye ku mugore, kandi Yesu yaravuze ngo itorero ryanjye rizubaka kuri wowe. Petero yari umugore. No kuvuga ngo Imana yategereje imbuto ivuye muri Hana iyita Samweli. Kandi Samweli yabihawe n'umwuka w'Imana. Ngo kuko Imana impaye icyo nayisabye. Yesu yabyawe n'umwari Mariya. Uri kunyumva neza? Ariko Mariya yaremwe na Yesu. No kuvuga ngo Mariya ni ikiremwa cya Yesu. Ariko Mariya kugira ngo abyere Yesu yahuye ariko kugira ngo Mariya acungurwe byasabye guhabwa ijambo ari we Kristo. Nuvuga ngo amaraso ya Kristo Yesu yejejeho ibyaha bya Mariya, kuko Mariya si intungane, ahubwo yatunganijwe na Yesu Kristo. Ni gute umuntu utari intungane byari intungane? Umva uko bivuze.
Yesu yaciye mu cyaha, uri kumva? Kuko ni ukuvuga ngo abantu bose bamaze gukora ibyaha, Imana yababumbiye mu bugome kugira ngo yerekane ubuntu bwayo kandi bwerekanire muri Kristo Yesu. Ntabwo rero ubuntu bwa Mariya ari bwo budukiza ibyaha, ahubwo ubuntu bwa Kristo Yesu nibwo buduha kuba abantu b'ukuri. kandi haravuga ko tugomba guca kuri Mariya akatuvuga. Ntabwo icyo nakubwiye ko ari ikinyoma, aga aricyo turi buvugeho uyu munsi bihangane, tuzakigarukaho nubishima. Ariko Yesu niwe data, yabibwiye Yesaya hano mu bice 9 umurongo wa 5, ngo nuko duha umwana w'umuhungu azitwa Emmanuel. Imana iguha umugisha cyane. Gutegeka kwe ubutware bizaba ku bitugu bye. Azitwa umwami w'amahoro, azitwa data wa twese. Kandi intumwa zaragarutse nyuma abandi 10 bati tubwira uko dukwiriye gusenga, mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Nta rindi zina Imana ifite usibye Yesu Kristo. Kuko hano mu byakozwe n'intumwa 4:10 byakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo w'10 kugeza 12. Paulo Petero na Yohana bamaze gukiza ikimuga cyangwa se wari umugaye, ngo abaga ku irembo ryitwa ryiza. Bavuze ngo mwidutangarira nk'aho ari twebwe tumukije ku bwacu, ahubwo wa wundi mwishe mukamubamba niwe ukoze ibi ngibi, niwe umuzuye. Kuko ngo nta rindi zina abantu bahawe gukirizwamo munsi y'ijuru usibye izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero narivuze ngo ntabwo ubunyarwanda bukiza, Ubugande, Ubunyamerika ntibukiza, Ubukongo ntibukiza, Ubuhinde ntibukiza, Ubwirabura ntibukiza, Ubushinwa ntibukiza, Ubuyapani ntibukiza, ahubwo n'Ubukristo ntibukiza, ahubwo hakiza Kristo Yesu. Rero nta rindi zina, nta yandi magambo, nta yandi mahanga, nta bundi bwoko. Igihe kimwe Imana yari yarabwiye Mose, iramubwira ngo nyemerera nice ubu bwoko kuko mbubonye, kandi yarivuze ngo ubwoko bw'Abisirayeli abene Yakobo ibarimbure, ngo irememo Mosemo ubwoko ngo buyubaha. Arangije kuko yari bizi neza ko Mose yubahaga Imana atishiraga hejuru, aravuga ati no, nta wibica, batazavuga ngo ese mbese umuntu akoze icyaha warimbura ubwoko bwose. Ariko yarivuze ngo kuwakoze icyaha Imana yamuhaye isezerano ryo kumwica, nubwo Mose yari abibujije. Ariko Mose ntiyagombaga guhanagura ku rurimi rw'Imana, kuko ahubwo Mose yagombaga gutinyira imbere y'isumba byose cyangwa ishobora byose, yagombaga gutinyira imbere y'umukoresha, kandi umukoresha ni Yesu Kristo. Hano muri Yeremiya 30:21 bavuga ngo ninde wanyegera, ninde watinyuka kunyegera atari jewe umuzanye. Kandi na Yohana 6:43 yababwira ngo mwikiganyira, kuko nta ubasha kuzaho ndi atarehejwe na data, nanjye ku munsi w'imperuka nkazagira gute, nkazamuzura. Rero Yesu Kristo niwe kuzuka, Yesu Kristo niwe kubaho, niwe guhumeka, ni nawe kuvuga ibi ngibi ubona ndi kuvuga. Kuko ibi ndi kuvuga ntabivuga mu ishyaka rya Kristo Yesu, mba ndi umwanda cyane. Ariko ibi ngibi kubera ko ndi igikoresho cy'imbura mumaro nk'uko Luka 17:10 havuga ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe, nuko ngo mugaragare nk'ibikoresho by'imbura mumaro, kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze mwabibwirijwe n'uwabakoreragamo cyangwa n'uwabakoreshaga. Imana y'amahoro rero iguhe umugisha cyane. Yego Faustin, urakoze cyane, kandi uri kugenda ubisobanura neza tuguya dusobanukirwa. Ndashaka kubaza kano kantu, ubundi ubukristo bwubakiye kuki? Ubukristo ubwubakiye kuri Kristo mwenyewe. Iyo bavuze ikintu cy'ubuhamya kuri ukivuga iki, ucyumva gute? Ubuhamya ni Imana ibukuremera. Kubera ko Maria Magdalena, uri kunyumva, Maria Magdalena nta buhamya yari afite. Maria Magdalene nta buhamya yari afite, ariko Imana yarabumuremeye. Kandi erega nakubwiye ngo iyo ukoze icyaha bigaragara ko Yesu we adasa n'ibyaha. Kubera ahubwo Yesu ukora icyaha kugira ngo yitwe umukiza kuri wowe. Kandi nukuvuga ngo ntabwo bagombaga gukiza Maria Magdalene. Imana yerekanye ku bantu ibibuzuye n'ibiri mu mitima. Urumva bo baramukiraho iteka ko ari uwo gupfa, ariko atari bo banamukiza. Kuko nukuvuga ngo Paulo yagarutse avuga ngo buri muntu wese azahagarara imbere y'intebe y'urubanza. Ewe avuga ibyo. Ahubwo Imana yitumye umuhanuzi imutumana n'umwuka wayo, kuko umuhanuzi ntabonerwamo agakiza, ariko Yesu Kristo niwe wenyine ubonerwamo agakiza no gutabara. Yego.
impamvu nayo nkubajije gutyo hari ikintu mujya mukunda gukoresha mukavuga ngo runaka afite ubuhamya bubi, runaka si umukristo, nakwaza ntushingiye kuki ubuhamya bwe ntafite ubuhamya bwiza. Hari ikintu mujya mukoresha mu itorero ryanyu, mu idini ryanyu, reka mbivuga gutyo. Yego, ni ukuri. Cyane cyane nk'umuntu umuntu ushaka ati abantu bazi ubuhamya bwe ni bande. Ubuhamya bwe afite ubuhamya bwiza. Nabireba nkasanga ahari kugira ngo mwemere ko umuntu ari umukristo, kubifatika mureba ku buhamya. Yego. Ubuhamya nkahita nibaza ngo ni gute noneho umukristo muri iyi minsi akwiye kurinda ubuhamya bwe, cyane cyane ko turi kugira ikibazo uko tukubonye Faustin uyu munsi ejo tugasanga sikuri. Abantu bari guhinduka nk'urunyaruvi, cyane cyane iyo mvuze hano ndi muri gospel abakristo. Urunyaruvi nirwo rujyana hari icyatsi ugahinduka icyatsi, rwanyana n'umukara ugahinduka umukara. Ni gute umukristo agomba ubuhamya? Nabazaga muri iyo sanse, ubuhamya niki ku mukristo, buvuze iki, bufite agaciro kangana gute? Ese umukristo akwiye kurinda ubuhamya bwe gute? Hanyuma Imana iguha umugisha cyane kuko ubajije neza cyane, kandi Yesu aguhire cyane aguha umugisha. Reba ubuhamya bwa Samusoni, bwari buri kuri Samusoni we ubwe, kuko uribuka ko ubwoko bwe bwashatse no kumuha ngo bumutange mu maboko y'Abafilisitiya. Ariko kuko yari azi imbaraga no guhamanya n'Imana n'umwuka yahawe, yemeye ko bamuboha. Ariko ari n'ababwira ati ariko nimunange mu maboko y'Abafilisitiya. Baramuboha, ariko arangije imbaraga zari ziri muri we, kuko nta kiboha umwuka wari ukiri mu ibanga. Ariko noneho kubera yuko Imana yari yarazanye Samusoni nk'ubufindo kugira ngo izabone uko yica Abafilisitiya cyangwa ibababaza, bo bakunda kurebera Samusoni ngo mu mpamvu z'uko ngo yaryamanye na Delila, ngo agabura ngo ubuki ngo buvuye ngo mu ntare, ngo erega ngo intumbi ntishobora gutanga iki ubuzima. Ariko Yesu kugira ngo wowe akuzure cyangwa ajye wanzure yaciye mu rupfu. Rero byose bishobokera Imana, niko ijambo yavuze ngo kubana b'abantu ntago bishoboka, ariko byose bishobokera Imana. Nari ngo urugero rwa Mariya Magdalena, uribuka Rahabu, uribuka nuze umukazana wa Yuda, yambaye umwambaro w'umaraya kugira ngo ajye kubyara Peresi, kugira ngo Yesu azaze kuvuka. Ubuse wavuga ngo Yuda yararimbutse? Yuda yabonye ubugingo, kuko isezerano rya Yuda ryari ukubabarirwa ibyaha. Uri kunkurikirana neza? Rero nukuvuga ngo iyo Yesu aje avuga ngo ndi ntare yo mu muryango wa Yuda, ariko Yuda yasambanije umukazana we. Rero ntabwo ugomba kurebera kuri Yuda ko asambanya, ahubwo ugomba kureba ijambo Yuda yavuze ngo aturushije gukiranuka, ahitame donc arekonesa ikibice n'ububi bwe. Rero dukiranuka kubera yuko Yesu adukiranuye. Ntabwo dukiranuka kuko imirimo ntabwo ari iguhesha kugira gute kunesha isi cyangwa kunesha Satani cyangwa kunesha ibyaha. Kuko hari abantu bakora ibintu byiza ariko babikoreye hanze ya Yesu. Rero nakubwiye ngo rero Yesu uwakishije arakira, ariko n'uwacireho iteka arapfa. Niko bigenda. Rero nukuvuga ngo imirimo yose iri muri Kristo Yesu. Yesu ijambo hano mu Baroma, wongere umenye neza amagambo ahari mu bice 9, haravuga ngo ibabarira uwishaka, kagira ubuntu wishaka, kagira impuhwe wishaka, ngo ikanangira umutima w'uwishaka. Ngo yaremye Farawo kugira ngo imweshereze icyubahiro. Farawo ni Satani. Rero arabananye, ni nayo mpamvu yanavuze hejuru kuri 11 ngo Imana yakunze Yakobo yanga Esawu, ngo kandi bari batarakora imirimo. Ubyibuke neza nepo. Rero nabwo imirimo yawe kuririmba, kuvuga ubutumwa nkuko ndi kubuvuga no guhanura ari byo byatuma wemerwa n'Imana. Ahubwo Imana ujye nibuka ko itoranya nepo, wowe ishobora kugutoranya. Kandi none se reba uburyo Salomo yatse ubwenge, ariko ubwenge bwatumye atabona ubugingo. Yararimbutse Salomo. Uri kunkurikirana neza? Ibi nkubwira niko kuri. Rero Salomo yararimbutse, ariko Samusoni nakubwiraga abona ubugingo. Kubera iki? Imana kwerekana imbabazi zikomeye cyane kuri Samusoni akamerezwa umusatsi. Rero nukuvuga ngo we Imana nimba igutumye, genda uvuga ibyikubwiye, wiyongerera cyangwa uyibeshye. Kandi dutuma nk'abantu. Nakubwiye ngo umuhanuzi ni igikoresho cy'imbura mumaro. 17 Luka murongo w'10 niko avuga ngo nuko nimumara gukora ibyo mwategetswe, mugaragare nk'ibikoresho by'imbura mumaro, kuko ibyo mwavuze n'ibyo mwakoze ari byo mwategetswe. Ntabwo dukoresha Imana, ahubwo Imana niyo ikorera muri twebwe ibyo ikwiriye gukora. Ahubwo nukuvuga ngo tukagaragaza ishimwe ryayo mu bantu. Kandi yanavuze ngo Imana ntikunda ko umunyabyaha apfa. Muri Ezekiel ibice 3, iyo nimbarega nuwo nguwo ushaka. None se urugero ni umuntu cyangwa urugero ni Kristo? Urugero dutwahawe rero ni ijambo ry'Imana. Byashoboka yuko umuntu yasitara. Hano muri Zekariya mwavuga ngo naho nagwa ntago nzarambara. Umuntu ashobora kugwa, ariko Imana idashaka kwagwa ikongera ikamuhagurutsa. Ariko nyumva neza, Petero yihakanye Yesu, ariko yongera kugira gute? Yesu yongera kumumenya ko azubahisha
Imana nyine na Kristo wayo mu ipfa rye cyangwa mu mipfire ye. Uri kumurikirana neza? Rero ibyo bintu ugomba kubimenya neza. Sawuli yatoranijwe nk'umwami ariko ntiyemerwa nk'umwami. Imana yatoranije usuzugurwa Dawidi ariko imushimangira nk'umwami w'iteka. Niyo mpamvu Dawidi ubwami bwe yarinda kandi maze nkwibaze ubundi kuri wowe Kristo buvuze iki? Kuri wowe ubu Kristo buvuze ahubwo kuyoboza inzira Yesu. Kuko hari igihe umuntu ashobora gushaka kukwanduza, umuntu ushobora kugenda mu nzira umuntu akagutera ibyondo ukaburanduye kandi kubera ikibi cye. Ariko Yesu ashobora kukubwira ati dore wagenze mu nzira yanduye, karaba, mesa. Niyo mpamvu hano mu byarehishuwe Yohana 22 mu mesere ibishura cyangwa imyambaro yanyu mu maraso y'umwana w'intama w'Imana watambwe isi itararema. Reba Abeli yishwe n'impamvu z'ishyari rya Kayini, ariko Kayini Imana imubwiye ngo nukora neza nuzemerwa, ntabwo yemeye gukora neza. Ubwo aravuze ati sinshinzwe ubuzima bwa Abeli, kandi koko ntiyari abushinzwe, wari ubushinzwe n'Imana. Niyo mpamvu ijambo Imana ihamya Abeli hano mu gitabo cy'Abaheburayo 11:4 ngo n'ubu ngo amaturo ya Abeli yanejeje Imana, n'ubu aracyahamywa n'Imana. Rero ndi kukubwira ngo uzabona umuntu ashaka kwirarira, kwiyemera, akaza nyine no kwiyemera yuko wari umukiranutsi. Wibuke neza hano mu byanditswe byera avuga ngo Yesu imeze nk'abari abanyabyaha. Ahubwo wowe ese ubundi mu mpamvu buriya rega ijambo niryo ritsindisha umuntu kandi niryo rinamutsindira. Sibyo? Ese kwirinda kuri we bivuze iki? Kwirinda Imana ishobora ubwayo kukurinda ikibi. Kwirinda wowe? Yego. Kwirinda ni ukwirinda ikintu cyakwanduza. Yego. Cyakwanduza ubugingo bwawe. Mundi nukuvuga ngo mbere yuko unuvuga ngo ubuhanuzi ntabwo ari bwo bwirinzi bwawe. No kuvuga ubutumwa sibyo sibyo birinda ubugingo bwawe. Turi kujya tugendana noneho. Guhanura kuvuga ubutumwa ntabwo ari byo birinda ubugingo bwanjye. Ahubwo umurinzi w'ubugingo bwanjye ni Yesu Kristo. No kuvuga ngo nakoze icyaha. Nyine Yesu Kristo wo nguwo aracyambabarira. Hari akantu bajya abanyarwanda reka tujye duhuze n'ikinyarwanda noneho. Hari akantu abanyarwanda bajya bavuga ngo umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza. Yego. Cyende kubura ku cyumva. Cyane nakumva. Umwana uzi ubwenge bamusiga yinogereza. Yego. Kristo kuba kuri nzo utirinze bimaze iki? Imana iguha umugisha cyane. Iyo Kristo aguhaye imbaraga zo guhamya cyangwa zo kwirinda. No kuvuga ngo nyine Imana ubwirinzi cyangwa urwo rukuta cyangwa se icyo wenda n'urugero urabona vuga ngo hano muri Yesaya ibice 40 aho ijambo rivuga ngo sinzi nimba twahasoma wenda ngasoma rimwe nkageza 4 kugira ngo some icyo ngicyo neza. Nubwo ariko ubutumwa ntabwo ariho navugaga ubutumwa turaza ko ariko reka tuvuga ayo magambo ari muri Yesaya 40 kugira ngo wumve. Yesaya 40 aravuze ngo nimuhumurize abantu banje mubahumurize niko Imana yanyu ivuga. Muvuge iby'ururutse imitima y'abi Yerusalemu, mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize kandi yuko gukiranirwa kwaho akubabariwe n'ibyaha byaho byose ko habihaniwe kabiri n'Uwiteka. Nimwumve ijwi ry'urangura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugorore Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Igikombe cyose kizuzurwa kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa, nahagoramye hazagororwa, n'inzira zidaharuwe zizaharurwa, maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Hanyuma ikintu nashaka kukubwira ni iki. Dawidi hano Zaburi 32 rimwe kabiri haravuze ngo hahirwa uwababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikira. Hahirwa Uwiteka atabaraho gukiranirwa. Uri kukumva ko kana abantu banamubaraho gukiranirwa, ariko Yakobo yahindutse Isirayeli, kandi uwo yakiranye nawe yakiraniwe n'ubabarira abantu. Uranyumva neza? Ntago Isirayeli yabitoraguye, ntiyanabikuye kuri ise Isaka, yabikuye kuri Kristo Yesu, kandi ntago yabitoraguye muri Kristo, ahubwo yarabigabanye. Yaravuze ngo kuko ubu nyine ugize ukiranije Imana n'abantu ugaburiwe izina rishya. Uri kunyumva neza? Ejo ntabwo ari uyu munsi nepo. Imana nakubwiye yuko yita ku iherezo ry'umuntu kuruta itangira. Ijambo ravuga ngo itangira ryaba rito. Betelehemu nubwo uri muto uzaguka. Birashoboka ko hano wibuka neza mu rwandiko rwa Filemoni yaravuze ngo utakugiriraga umumaro ariko ubu ngubu akaba awugira, ngo nimba hari ideni cyangwa icyamubaraho ukimbareho ukibare kuri Kristo, ariko wishaka kuko hano muri Matayo 6:15
haravuga ngo utababarira ibyaha nawe ntabwo azababarira. Buriya uzi ko umuntu ashobora kuza akakuremerera, uri kunyumva neza, hanyuma ari satani wasabirije ubuzima kubera yuko muri hatarimo gutanga imbabazi, Imana ikarema irembo ryo kurimbuka, kuko nyine yari izi ko wowe umuntu nanagucumuza cyangwa akakugirira nabi ukabura umutima wo kumubabarira, n'ubundi wowe uburimbutse kandi wa wundi akabona ubugingo. None se kuki utareba Zakayo avuga ati wowe abana n'abanyabyaha? Wowe ahubwo icyambere nukubanza ukamenya ese Nepo nubwo uri kumushinja ikibi cyangwa icyaha, ubundi Nepo icyaha akora yagikoze mu kukituma, yagikoze se ahubwo mu ntambara, ese niyihe mpamvu? Ese Mana urubanza umufiteho nuru? Ubwo se Imana yakubwira ati umufiteho kumubabarira imbere y'Imana? Se hari impamvu cyangwa impamvu nuko wakijwe wihana ibyaha gusa? Oya, none se ubu wihana ibyaha kugira, none se ubu Dawidi banza unyumve neza. Dawidi Imana imuririmbira mu kanwa k'abagore, havuze ngo Sawuli yishe igihumbi, Dawidi yishe inzovu. Hanyuma nyuma yaho ntabwo yagize gute? Yasambanije Batisheba akanica Uriya amugambaniye. Uri kunkurikirana neza? Hanyuma se kuki nyine udatekereza yuko gukora icyo ngicyo akayavuze ariko jewe mu byaha niho mama yambyariye? Ariko Dawidi ntiyangaga Imana, kandi nubwo ngubwo Imana yabwiye Dawidi, yamubwiye ati usaba umugore sinari kumuguha. Niki cyagiye gutuma ujya kungayisha? Imana ni ukuvuga ngo yakojeje isoni urubyaro rwa Dawidi, ariko Dawidi afite ubugingo ku Mana. Dawidi ni muzima. Genda byemera ushobora gucumura, ndabyemera, kandi umuntu acumuye ntabwo tunyaho yana akihana. Ariko ndi kwibaza ikibazo kandi ngira ngo udusobanurire muri kano kanya. Uyu munsi dufite umuntu, reka ntanga urugero, ni indaya. Yego, acuruza umubiri we, mu kinyapfa acuruza umubiri cyangwa se ni indangamirwa mu mvugo yaje uyu munsi. Imana ngo umugisha, ni indangamirwa, niko kazi kamutunze. Twasoma Bibiliya, twasoma ijambo ry'Imana, mu ijambo ry'Imana tubwira ko gusambana ari icyaha. Yego, wagenda ukagarana ni indangamirwa bwa ati nyabona va mu gusambana, aba ati ko ngiye nkunda Imana, niyo mpagutse ngiye mu rugo ndayibwira Imana uyu munsi umuntu nguru mbona amafaranga, kandi Imana ikanyumvira cyane. Rega Nepo yumva Imana ireba imirimo yose ikorera. Ugahora n'umuntu w'umujura ruharuguzwe, ati ngiye kujya kwiba mu bintu bya mbere, ndapfukama nkabwira Imana, Mana umfashe umunsi ntibamfate ntibancakagura, kandi Imana kabana nawe bora nshaka kwiba nkibone, Imana ikashyikira. Aho ati nkunda Imana. Akabazo karahanga rero, aba bantu Yesu naza bari muri ibintu bazajya mu ijuru. Ibyago wa muntu agira nuko nyine urupfu rumusanze cyaha atakihana, atakirekuye, kandi akunda Imana. Oya, kuyikunda umva uko ijambo rivuga ngo kuko aba bantu banyegera. Yego nyine, reba hano muri Mariko ibice 7:6 kugeza ku murongo w'9 muri Mariko 7, asa n'amagambo Yesaya yahanuye, nibyo Yesu yaragarutse aho muri Mariko, ariko ari guhamya umuhanuzi Yesaya. Hano muri Yesaya ibice 29 umurongo wa 13, ijambo ravuga ngo kuko aba bantu banyegera bakanyubahisha kanwa n'iminwa yabo, ngo ariko imitima yabo ikamba kure, ngo kandi no kubaha banyubaha itegeko rya, niko aho ngaho muri Mariko havuga ngo barekera itegeko ry'Imana gukurikiza imihango yabaye akarande yabasekuruza. Uri kunyumva neza? Nepo jewe ndi kuguha urugero, gende kukubwira uburyo umuntu ashobora kugusanga ufite isezerano. Turi kumvikana neza? Gende kukubwira ko hari abagabo babunza umwanda wabo, ubwo wenda tuvuga ubusambanyi. Hari n'abagore babunza umwanda wabo. Turi kumvikana, banze kuhagira. Nahoze nguha urugero rwa Onesime ngo utaragiraga umumara, ariko Paulo akinginga Filemo avuga ati umwakire, mwandikiye ibi. Aho ngaho 1:20 avuga ngo nkubonemo umumaro igihe nk'iki. Uri kunkurikirana neza? Wowe ahubwo wowe ikintu cyiza, nindi jambo rivuze ngo hahirwa ababariwe ibicumuro bye, ibyaha byo bigatwikira, hahirwa Uwiteka atabaramo ukiranira. Aho 5 hari amagambo 32 avuga ngo nakwemereye ibyaha byanjye. Hari abantu batemera kuhagirwa. Nahoze nkubwira ko Salomo yasabye ubwenge, ariko ntiyarazi kwihana no kwatura. Nakubwiye ngo erega umuntu ashobora kuko kugira Imana ikanamubwira ati wakoze ikibi n'ikizira. Nakubwiye ko Dawidi icyo gihe ahamijwe n'umuhanuzi Natani yaramubwiye ngo uwo mugani nguciriye mwami, ngo ni wowe wafashe agatama k'umukene ukagira gute ukakatanyagura ukakagaburira abashyitsi, kandi wari ufite imikumbi. Ni rya jambo Imana yari iri kugira. Abantu bakavuga ngo abahanuzi badafite ubwenge Imana izagira gute, izabata. Kandi ubwenge umuntu abuhabwa n'umwuka wera. Nepo buriya Natani yabwirijwe n'umwuka wera, nta bwenge Natani bwo kujya gutanga umugani
ngo umuntu mu gihugu cyawe harimo umukire, ngo nuko abashyitsi bamusuye, ngo yenda kuki, yenda kugatama k'umukene wo mu gihugu cye akagaburira abashyitsi. Dawidi amaze kubwirwa ko ari we, Dawidi ntiyagaragaje icyubahiro cye cy'ubwami no kuvuga ngo nishe Goliyati. Yamenye yuko yabyariwe mu cyaha, abwira Imana uwo ari we. Uri kunyumva neza? Rero ni ukuvuga ngo hari abantu babiri nepo, hari abantu b'indyarya, hakaba n'abantu biyoberanye. Umuntu ashobora kugira ikibembe, uri kunyumva neza, bibembe bya Namani yarabyuhagiwe, ariko urazi ngo yari intwari, ngo yaratabaraga kandi mu ntambara, ngo Namani akagira gute, ariko abembye. Ariko Imana imugirira ubuntu kubw'umuhanuzi Elisa, ngo yigira gute, yibira 7 muri Yorodani. Ariko uzi gute yaratangiye kuza, ariko jewe ndi intwari muri Siriya, ntabwo najya muri ari amazi mabi, kandi Imana yaramwerekaga ko nawe amazi amuriho ari mabi. Ariko amaze kwibira 7 ahinduka, ngo uruhu rwe ruhinduka nk'urw'umwana, umubiri w'umwana w'uruhinja, aruhagirwa arahumanuka. Uri kunyumva neza? Uyu munsi wa none ntabwo Namani wari kuvuga ngo ese ni kiye gituma muri intwari mu ntambara. Uri kumva ashobora gukora umurimo afite ikibembe runaka, ariko Imana izakira gute, yanakimukuraho. Turi kumvikana neza? Ariko ashobora no kugikora ari intumwa ya Satani mukuri. Ariko nimba umuntu ubizi neza yuko nawe arwana na Satani, uri kunyumva neza, ugomba kubanza ukamenya ngo ese wibuke neza Dawidi agiye kurwana na Goliyati. Urabyibuka neza nepo? Yego. Yaravuze ngo uyu muntu haraho yanditswe mu gitabo cy'Imana, hari imirimo yaba yarakoreye Imana, bakamubwira ati oya. Rero yaravuze ati rero ndamugaburira. Ahubwo nawe wagakwiriye kubanza ugasenga ukabimenyera mu mwuka, nimba ushaka gusenya umuntu cyangwa se nimba ushaka kurwanya umuntu, kabanza ukamenya ese uyu muntu akorera Yesu Kristo koko. Noneho ukanamenya ko umurimo wowe ikintu gikomeye cyane nepo ugomba gukorera umuntu, wowe ni ukumusengera no kumusabira. Ntabwo ugomba gutsindisha umuntu kuko atari we tsinziye. Ubutsinzi bw'umukiranutsi ni Kristo umuyobora mu nzira yo gukiranuka. Yego. Rero tuzambara gukiranuka kwa Yesu Kristo. Nakubwiye ngo kera nitwara ubwoko, navuze nkubwira hari ibyaha n'ibyaha biva mu kiryango nepo, nabikubwiye. Hari abantu bafite ubusambanyi bw'amaraso nabo ubwabo atari bo, hari abantu bafite umuroho wo kutubaka ubwabo nabo atari bo, ari za mbaraga zibarwanya, cyangwa ari ya myuka y'ikiryango wenda afite umurozi wamwatuyeho umuvumo cyangwa se n'imbaraga zimurwanya. Nawe rero wijya kugira gute, wijya kuroga cyangwa se ujye gutsindagira umuntu w'Imana w'umuvumo, ahubwo mwatura umugisha nawe uzawuhabwa. Kuko ijambo ryabwiye Aburahamu ngo uzakuvuma nzamuvuma, uzaguhesha umugisha nzaguhesha umugisha. None se ubundi giye nkubwiye ngo jewe wowe nepo waba warambwirije kuza kuri Kristo Yesu? Hari pasiteri wambwirije se? Hari umuhanuzi se wambwirije? Ariko ndiko bikubwira ko nawe genda bikubwiye ko nawe Yesu yankuye mu kabari ankura mu nda yankura mu busambanyi. Rero nukubwira ngo muri ibyo byose, kandi ubwo Satani kunjyana mu busambanyi ishaka kurwanya isezerano ryo kugira ngo nzakenyuke, nzazira sida, nzazira ikibi, sinzanagira urugo, nzanyine iminsi yanjye nzayicagase. Ariko Yesu aranguranira, ankuraho uwo muvumo, ankuraho nyine ubusambanyi, ankuraho nyine ubusinzi, ankuraho ikibi, na nubu aracyabindinda. Ubuntu bwe jewe ibyanjye nagombaga no kutarindira Imana, nyine nkemera kujya muri uwo muvumo cyangwa muri uwo mwobo cyangwa muri uwo mwanda wo gusambana. Kuko icyo umuntu ashoboye ni ugukora nabi. Icyo Imana rero ishoboye, ishobora byose mu mpamvu z'ukuri n'umucyo. Asante. Yego, Imana ni umucyo rero, Imana ni urukundo. Imana bw'umugisha, ndifuza kuza gutegura icyigisho utaho tumenye ko ari ibyaho umuntu akora, ariko kandi bitewe na karande. Nawe atari we, nawe atari uburyo umuntu yatsinda karande. Yemera kwemera intege nke, akemera kwihana, akemera kuvuga ati jewe narahemutse koko, ariko ubu narahindutse. Kandi nuvuga ngo uwo muntu wemera aranahinduka nepo. Imana none ikamuremera ubuhamya akajya mu mirimo y'umucyo. Nakubwiye ngo Onesime yabaye uw'Imana ariko asubira inyuma. Kandi Imana n'ubu ngubu iracyahendahendera mu bahanuzi cyangwa mu bavuga butumwa, mu bigisha babwira ngo garuka. None si cyambere nuko ushaka kuwahanuye ajya kurimbuka, cyangwa nicyo ushaka yuko uwahanuye azabana n'Imana. Zigomba kubona ubugingo. Yego, rero ntabwo ari ukuzimiza Imana, ntabwo yantumye kuzimiza, ahubwo nyine ufite amatwi yumva kandi erega nakubwiye ngo abantu ntabwo ari bo bampemba, ntabwo abagore cyangwa abagabo cyangwa abanyamasengesho cyangwa abakristo ari bo bampemba. Nakubwiye ko kwiringira kwanjye kudashingiye kuri Kristo, kunashingiye ku myemerere, ahubwo gushingiye kwemerera Kristo Yesu ko jewe nanduye akanyeza, kwemera ko nambaye ubusa akanyambika. Kandi nukuvuga ngo nanubo azakomeza kundina ingorane n'amakuba, kuko Satani arwanya ubugingo bwa nta kuri ryo Faustin. Nabikubwiye. Yego. Reka tugushimire cyane Faustin, reka tugushimire tuvuga ngo
Imana ikomeze ikwagure. Ntabwo biba byoroshye nepo, biba bikomeye cyane. Kandi satani yazi ko nyine uzasenya ikinyoma cye, aranakurwanya cyane. Hakaza abaguhimbira, abakubwira ati se wafashe uyu, ntubona ko ari umukobwa mwiza, wafashe uyu mugore, ntubona ko uyu nguyu mwabana. Kandi Yesu yarakubwiye isezerano. Ibyo byose bikaza bikwikubita hejuru. Erega nakubwiye ngo umuntu akugirira impuhwe. Nepo, banza unyumve neza. Hano wari wavuze ubutumwa neza. Aravuga ngo abantu banze igikombe. Yesu ashimye yuko nzasharirwa wenda nzarongora haciyeho iminsi. Kuko yanabibwiye Hana ngo azabyara haciye iminsi. Na Sara byamubaye. Rero nuvuga ngo ari uwananze kurongora, ari urongoye vuba, ari n'uwarongoye wenda nawe atinzeho. Ibyo byose ntabwo ari impamvu zo kugira ngo mwigireho. Ahubwo Yesu yashatse kubikora kuko Yesu akorera ku gihe nepo. Sibyo? Ntabwo waseka warongoye neza, ariko n'uwagize ibyago agafata igisharira. Wakumubwiye ngo hirya ya Mara hari amasoko 12 ndetse hari Elimu imikindo 70. Rero umuntu ashobora kubanza nabi akabanza mu kibi, ariko Imana ikazamugirira ubuntu, ikamukuraho ikibi, ikamushyira mu cyiza. Byose no kugira ngo imirimo ya Yesu yerekanirwe muri. Reka tugushimire kandi tugusabire umugisha w'Imana, kandi tuguha umwanya kugira ngo neho utambutse ubutumwa. Imana udupfundira agaseke Imana yari yaguhaye. Aha twari turi gutanga impuguro, twinjira mu kiganiro neza tubwira n'abantu kugira ngo bamenye ukuri. Erega Imana yanantumye ngo abantu bikicira hiteka. Nepo, ubu hari abahanuzi babonye intambara barwanywa n'abagenzi babo. Nepo, hari abantu bavumye abandi barabavuma, kandi bo ibyabo byaruguhesha umugisha. Uranyumva neza? Uvuma umuhanuzi kandi ubizi ko nawe uhanura. Ushaka kurwanya umugenzi kandi nawe uzi ko uri umugenzi. Ariko umuntu uranamubwiye ariko Imana yambwiye icyaha kuri wowe. Ese uremerwa kuhagirwa mwene data? Natanabyemera agenda umusengeri, ariko wimuhamba mu mwobo, kuko Imana yahamagaye Lazaro ngo azuke. Rero Yesu yambwiye ngo niwe murinzi. Imana niyo ikurinda kandi niyo igukiza. Yesu yambwiye ngo mbwire isi cyangwa mbwire abanyarwanda yuko Yesu akiri umukiza. Nepo, ndagira ngo unyumve neza. Abo kuruha no kubura abagabo bazababura. Nyumva neza nepo. Abo gusinda bazasinda, nabo gusambana baberewe gusambana. Ariko Imana hari ubwoko bwayo izakura aho bwazimiriye mu busambanyi no mu businzi. Barahari. Hari imyambaro Imana igiye kwambika abari gusinda, Imana izasindura ikinyoma cy'isi. Hari abantu Imana igiye kuzatwikira ubwambure bwabo, abasambanaga cyangwa n'abari bambaye umwambaro w'ubusa n'umwambaro w'urupfu. Kuko umukiranutsi cyangwa umugenzi cyangwa umukristo gusambana atari byo no gusinda atari byo. Kuroga sukwe. Hari abarogesha kanwa. Hanyuma Imana irambwira rero, irambwira ngo Yesu azaguha uburame no kurama kuko yabigusezeranije. Imana ntiyakiranirwa ku ijambo yavuganye nawe. Imana iracyari Imana izirikana icyo yakwambitse. Ijambo yakubwiye niryo iracyarikomeyemo kandi iracyarikomeje. Imana ntishobora kumvira umwanda w'amagambo w'abasindisha Imana, amagambo avuga ati urareba Faustin, urareba Nepo. Yesu niwe wahamagaye Faustin, ahamagara Nepo Msen, ahamagara we wa muhanuzikazi we, ahamagara we wa muhanuzi. Ahubwo ni ikihe kibazo gituma wa muhanuzikazi we ujya kwigira umwarimukazi? Kuki wa muhanuzi wigira umwarimu? Wa muhanuzi we kuki wagiye kwiterera mu kwigisha kandi Imana atari byo yaguhamagariye? Umuhanuzi Imana imuhamagarira gusenga, narabikubwiye Nepo. Umuhanuzi akwiriye gusenga, akongeraho gusenga, akongeraho no kwizera. Yaba azi gusoma agasoma, yaba atanazi gusoma akinginga ubuntu bw'Imana kugira ngo bugire gute ukomeze kumuyobora. Ntabwo guhanura ari ukumenya gusoma Bibiliya, ariko si no kutamenya gusoma. Ariko kwigisha ntushobora kwigisha utasoma ijambo ry'Imana. Rero kwigisha ni impano, ariko abantu benshi bigiza abigisha, abantu benshi bigiza abarimu, abantu benshi bigiza abashumba, kandi Imana itarabaha impano yo gushumba. Niyo mpamvu ubona ibintu nyine unumva babyishe. Umuhanuzi yaragiye ajya kwiyita bishop, ajya kwiyita apotre, ajya kwiyita intumwa, kandi Imana yamubwiye ngo nukuri ubuntu bwanjye buguhamagariye gusenga. Ariko cyakoze ubuntu bw'Imana babuteye umugongo bajya mu bindi. Niyo mpamvu bahahuriye n'intambara, bakahurira n'imitego. Nepo, iyo ushije inzira uragenda ukagwa mu kiziba. Iyo ushije inzira. Rero iyo wumviye amajwi y'abantu, umuntu akakubwira ati nyamara Faustin, nyamara uyu mugore mwabana, nyamara uyu mukobwa mwabana, kandi atari ko Yesu yavuze. Ahubwo nterwa ubwoba n'umuhanuzi cyangwa umuhanuzikazi
ureka kumvira ijwi ry'Imana no kwihangana no kunywera ku gikombe cyo kugerageza kw'Imana, akajya kwemera yuko mbese akajya mu nama z'urugo rw'abahanuzi cyangwa abahanuzikazi. Nakubwiye ngo hari abantu bacuruza abantu, agashaka kuruhura abantu we ubwe, ariko Imana niyo iruhura Faustin, agashaka kuruhura umukobwa kandi Imana ariyo izaruhura uwo mukobwa. Rero Imana niyo ikora icyo ishaka. Ijambo riravuze hano mu Mubwiriza 7:10 ngo itegereze umurimo w'Uwiteka. Uwiteka yagoretse ibintu, ninde wabigorora? Nta muntu ushobora kugorora icyo Imana yagoretse. Ahubwo abantu nibemera kurape enfode sakuzurira mu nzira iri hano muri Yesaya 35:8 ngo iyo nzira izaba iyo kwera, abanduye imitima ntago bazayicamo. Rero Yesu aracyemera ko afite amazi. Nimba Yesu ambwiye ngo mvomaho mwana wanjye, nawe Yesu yaguhamagaye ngo ngwino uvome kuri Kristo Yesu, wivoma ku muhanuzi. Kandi Kristo Yesu niki itangira ukageza mu byahishuwe. Icyakunaniye Yesu ntabwo akujyanye mu rubanza, arakubwiye ngo urubanza raragusimbukije, ahubwo emera kuhagirwa, emera kwambikwa gukiranuka, emera kwera, emera kugendera mu mucyo. Nimba umwijima warakubayeho usohokemo, wikiyabeshwa n'impamvu z'ibyo utabonye cyangwa ibyo bituzuriye muri wowe. Imana iracyuzuza ubuntu bwayo kuri wowe. Rero Imana ntiyuzura n'abantu, ahubwo yuzuza ubwiza bwayo mu bantu. Asante. Yego. Komeza ko mwuka kuyobora rero. Imana ikumpere umugisha. Tugiye kuririmba rero indirimbo. Urumva cyagihe iyo twaririmbye kiragihe ntabwo yari indirimbo, ahubwo twari dushatse guhumeka muri bwa buryo. Iyo wumvise ubu tugiye kuririmba twumve. Turaririmba indirimbo ebyiri. Indirimbo y'189 ugasanga umuntu arivuga ati jewe ndashaka gukurikirana gospel yo muri South Africa cyangwa yo muri Amerika, kandi ubwo nyine ari no kubivuga mu Kinyarwanda ati gospel yo ati buriya gospel yo muri Amerika cyangwa y'Uburayi yateye imbere. Aho kugira ngo amenye reba izi ndirimbo banga nizo ndirimbo ni nako kurana. Kandi izo ndirimbo uzana si ndirimbo, ahubwo ni ibintu bisa n'urusaku. Kandi nakubwiye ko isi ihorana urusaku, kandi aho ibisambo biri ni urusaku ruhora. Haravuze ngo mugenzo uragana mwijuru ojoto mbera Yesu azakuyobora amahoro yi ujyumuhanga maso, ujyumuhanga maso Yesu ye, ujyumuhanga maso mwami hajarinda umutumbiri yeye kumanywa na nijoro, ngwiyushutswe nguyoba inzira ujyutumbira Yesu, ukome zinzira ifunganyeye n'umukure w'amaso, ujyumuhanga maso Yesu ye, ujyumuhanga maso umwami w'abami hajarinda umutumbiri yehe kumanywa na nijoro, ngwiyi nzira eyenzere tagaragara yi hakaba mukabwibwi, Yesu ati gendi kumwe nawe yo ujyumuhanga maso, ujyumuhanga maso Yesu ye, ujyumuhanga maso Yesu ajarinda umutumbiri yehe kumanywa na nijoro, urupfu nirusha kuwarwo ujyutumbira Yesu, nibwaza kugeza mwijuru usora amahoro, ujyumuhanga maso Yesu ye, ujyumuhanga maso Yesu ye, ajarinda umutumbiri yeho kumanywa na nijoro. Imana iravugana n'umugenzi mu Rwanda, ubwo ndi kuvuga umugenzi mu buryo bwa Kristo Yesu,
umugenzi muri Afurika, ariko umugenzi ujya mu gihugu cy'ubugingo cyangwa mu gihugu cya Kristo Yesu, umugenzi muri Aziya, umugenzi mu Burayi, umugenzi muri Australia, umugenzi muri Amerika. Kandi ubwo muri izo nzira habaho umuhungu n'umukobwa, niko ibyanditswe byera bivuga. Hano mu Bakorino ba kabiri ibice 6:17 aravuga ngo nuko muve hagati y'abandi mwitandukanye, ni Uwiteka avuga ngo kandi ntimugakore ku kintu gihumanye, nanjye nzabakira kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa, ni Uwiteka ushobora byose avuga. Aho 18. Hanyuma aho 7:1 hakavuga mu Bakorino ba kabiri ibice 7 umurongo wa mbere ngo nuko bakundwa, ubwo dufite ibyo byasezeranijwe, twizeho imyanda yose y'umubiri n'umutima, kandi ngo tugende twijesha rwose kubaha Imana, kuko umurongo w'10 muri icyo gice cya 7 Abakorino ba kabiri 7:10 aravuze ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kutishuzwa no kazana agakiza, agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu. Ijambo rya rivuze ngo ishutswe ukayoba inzira. Yesu niwe gutumbirwa, ntabwo batumbira umuhanuzi, ntibatumbira idini, ntibatumbira abaririmbi, ntibatumbira abahanura, nta nubwo batumbira abigisha, batumbira Yesu Kristo, niwe banze ryo kwizera. Kuko ijambo ravuga ngo nubwo abantu batakwizera, hano muri Timoteyo wa kabiri urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo ibice 2 umurongo wa 13 ngo nubwo abantu batakwizera, ngo we ahora ari uwo kwizerwa, Yesu Kristo nyine, ngo kuko atabasha kwivuguruza. Iyo agusezeranije imbabazi ariko ukagumana impamvu n'ihame ryazo, Yesu agusezeranya imbabazi zizirukana za ntege nke uzagenda uhura nazo mu nzira. Mu nzira habamo ibisitaza, habamo ijoro n'amanywa. Ushobora kugera mu ijoro ry'akaga, ryo gutabwa, ryo kwangwa, ryo kurwanya. Wa muhanuzi we, wa mwigisha we, wa muvuga butumwa, wa munyamasengesho we, wa mugenzi we, wa mwizera Kristo Yesu we, werebera Yesu. Niwe rugero rwo kwizera, niwe banze ryo kwizera, niwe rugero rw'agakiza, niwe cyitegererezo wenyine. Hanyuma abahanuzi, wicumurira ku bahanuzi, wicumuzwa n'abahanuzi, kandi nawe uzi neza yuko uri umunyabyaha. Wishyira urubanza ku bahanuzi, winashyira urubanza ku bagenzi. Ahubwo wowe kora icyo ukwiriye gukora. Nimba umuntu yagusitaje, ihangane, komera, komera, hagarara, wowe haguruke umenya abantu. Imana ikweretse kandi n'umuntu nawe siwe, ni Satani. Satani yakoresheje umuntu kugira ngo ugwe, Satani yakoresheje umuntu kugira ngo ucumure, Satani yakoresheje umuntu kugira ngo wiganyire, Satani yakoresheje umuntu kugira ngo usubire inyuma, kugira ngo uve mu byizerwa, kugira ngo usambane, kugira ngo nyine uroge, kugira ngo ubeshere umuntu. Ariko ibyo biveho nimba abantu utababonyemo icyitegererezo. Komera, Yesu aracyari icyitegererezo cy'urugero rw'ukuri, cy'urugero rwo gukiranuka. Yesu aracyari imbaraga zikomeza umugenzi. Hanyuma kabiri havuze ngo iyi nzira itagaragara, birashoboka ko inzira yo gutabarwa utayibona. Inzira y'isezerano ry'urugo, inzira y'isezerano ryo gukira, inzira y'isezerano ryo kubona amahoro, ayo wasezeranije. Ariko komera, umurozi ntabwo azakunyeganyeza, ntabwo umurozi azasohoza isezerano ry'umwobo. Kandi uzi ko Yesu Kristo yahamagaye Lazaro akava mu mwobo. Aho baguhambiriye Imana izategeka baguhambure, aho bakwiciye Imana izazikuzure. Daniel baramwishe bamujugunya mu rwobo, bari bamujugunye mu rupfu, mu rwobo ndetse y'intarire aho Satani ari. Abantu bagambire kutujugunya mu rupfu mwirimbukiro, ariko Yesu yaratuvuzeho umugisha, yaratuvuzeho kurama, yaratuvuzeho uburame, yaratuvuzeho gukomera. Baraturwanije bavuga ko tutari abahanuzi, bavuga ko tutari abigisha, ariko ibyo twigisha si iby'abantu, si iby'abapasiteri, si iby'abahanuzi, si iby'abavuga butumwa, ahubwo nibyo Yesu yaduhaye kuvuga. Kandi utanabyumviye ni impamvu z'urubanza kuri wowe, kuko Yesu icyo yaguhamagariye yavuze ngo ufite amatwi yumva niyumva icyo umwuka abwira amatorero. Rero umuhanuzi Imana imuhamagarira guhanura, ntabwo imuhamagarira guca urubanza. Wicira urubanza mugenzi wawe, kandi nawe uzi ko ucyambaye umwambaro w'urugamba. Ahubwo menya ko neza nimba sitaye nawe wasitara, kandi anasambanye mubwire ngo icyaha cyo gusambana kirarimbuza, kireke ubeho, iyambura umwambaro wo gusambana. Yesu akwambike umwambaro wo kwera, aguhindura umuhungu we, aguhindura umukobwa we, aguhindura umugore muzima, aguhindura umugabo muzima, aguhindura umwarimu muzima, aguhindura umuhanuzi muzima, aguhindura umuvuga butumwa muzima, aguhindura umwigisha muzima, aguhindura intumwa nzima. Jya mu mucyo, reka umwijima. Nyine ibyo byarabaye, ariko uyu munsi wijyanwa n'urubanza, wijyanwa n'amateka y'abantu. Ibyo abantu bavuga ntabwo ari ibyo Imana ivuga, kandi Imana yanavuganye nawe abantu badahari. Ndetse kandi Imana ntijya kukuvugisha ibanje kugisha inama abantu. Imana yazuye Lazaro itagishije inama bashiki be,
Maria na Magdalena, Marita na Magdalena na Maria Magdalena. Imana rero yakuye Daniel mu rwobo cyangwa yarindiye Daniel mu rwobo bitari mu bushake bwa Dariyo, bitari mu bushake bw'abamureze n'abamujugunyemo, bamujugunyemo kugira ngo nyine intare zimutanyagure. Ariko ijambo riravuga mu Migani 11:8 ngo umukiranutsi akizwa amakuba naho umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Hanyuma handi mu Migani 21 umurongo wa 16 ijambo riravuga ngo ujarajara akareka inzira y'ubwenge azaba mu ikoraniro ry'abapfuye. Rero nukuvuga ngo va mu kibi, va mu nzira mbi, kuko mu Migani 22:5 havuga ngo imitego n'amahwa biri mu nzira y'ikigoryi, ngo ariko urinda ubugingo bwe azaca kure yabyo. Rero numenye yuko hano mu isi umukiranutsi cyangwa umugenzi afite imitego. Turahanura Satani akagaruka kuza kugira gute kutugerageza. Yesu yageragejwe na Satani kandi yari yavuye mu ijuru. Nubwo Yesu yaranesheje kuko we yari Imana, ariko natwe Yesu niwe nsinzi, niwe kunesha. Nitumwisunga, Paulo yaravuze ngo sije uriho, kandi arayongera kuvuga ngo ngambira gukora ibyiza ariko ikibi kikantanga imbere. Byashoboka ko ikibi cyagutanze imbere, ariko uyu munsi wane numenya yuko udakwiriye kwirata intege nke zawe, Yesu ukamenya ko ari imbaraga zawe, uziratira mu buntu bw'Imana, uziratira mu mbabazi z'Imana, uziratira mu mucyo w'Imana. Ubuntu bw'Imana buzakomeza komatana nawe. Rero icyo navuga ngo urubanza si urwawe, ahubwo Yesu Kristo niwe utsindishiriza abo gutsinda mu izina rya Kristo Yesu. Imana rero niyo twirata umunsi ukira, kandi Uwiteka niwe buhungiro, ni nawe bwihisho, ni nawe repene for the sa, niwe ndirimbo z'agakiza kacu. Rero Uwiteka niwe uzatubera kunesha, niwe uzatubera gutabarwa. Hanyuma kane ijambo ryavuze ngo urupfu nirushaka uwaro ujye utumbira Yesu nibwo azakugeza mu ijuru usohora amahoro. Nta mahoro yo gusambana, nta mahoro y'icyaha, nta mahoro yo kubeshyera abantu, nta mahoro yo kwambika abandi ubusa, nta mahoro yo gusebya mugenzi wawe kandi nawe uzi ko nawe bagusebya, nta mahoro yo kubwira umuntu ngo ni umunyabyaha kandi uzi ko atari umukiza ibyaha. Ahubwo ijambo rirakubwira ngo icyaha si cy'umugenzi, si cy'umukristo, si cyo naho abakora ibyaha n'abisi kandi bazapfa. Kuko ukora icyaha nyine azapfira mu cyaha, ariko uwihana ibyaha akabireka azabaho kandi abeho muri Kristo Yesu, kandi Imana izamwitura ingororano z'ubugingo. Rero umuntu wese namenye impamvu zo guhamagara kw'Imana. Imana iduhamagarira kuzurira mu mpamvu z'ukuri kw'isezerano, kandi nubwo byakunaniye uyu munsi wa none Yesu arakubwiye ngo hano mu byahishuriwe yo ivuga ngo ibuka aho wavuye ukagwa ariko wihane imirimo. Rero Imana iduhamagarira kwihana, ntiduhamagarira guciraho abantu iteka, ntiduhamagarira kuza kuburanya kandi winababuranya kuko atari nabo baburaburanira. Wibwira umunyabyaha ngo si umunyabyaha, ahubwo nimba Imana yaguhishuriye icyaha cy'umuntu muhamagare cyangwa umubwire uti rero mwene data, Imana nabonye inyereka imitego iri kukurwanya, nabonye iki cyaha cyo gusebanya, iki cyaha cyo kuroga, iki cyaha cyo gusambana cyazakurimbuza. Ahubwo Yesu kuko agukunda ashaka kubona ubugingo, bireke. Reka kwishingikiriza kubwibone, reka kwishingikiriza kuvuga abandi nabi, gusebya mwene so. Urabizi byanditswe muri Zaburi 50 umurongo wa 16 kugeza 21. Rero ngutunganya inzira ze n'ingeso ze, Imana izamwereka agakiza k'Imana ye. Rero ayo magambo Imana yambwiye hano muri Luka 16, reka tuyasome muyumve neza. Yambwiye ngo some rimwe kugeza umurongo wa 17. Yesu acira abantu umugani w'igisonga kibi. Imana ishimwe, Imana iduhe kuba ibisonga bizima. Kandi abwira abigishwa be ati, hariho umutunzi wari ufite igisonga cye, bakimuregaho ko cyayi ibintu bye. Aragihamagara arakibwira ati, ibyo nkumvaho ni ibiki? Murikira ibyo nakubikije, kuko utagikwiriye kuba igisonga cyane. Icyo gisonga kiribwira kiti, ko databuja ari bunyage ubutware bwanjye, nkaba ntashobora guhinga, nkagira isoni zo gusabiriza ndagirane. Urumva ko umunyabyaha ahora n'ubwoba n'igihunga. Hanyuma kane, have nzi icyo nzakora kugira ngo nimara kunyagwa bazandaze mu mazu yabo. Rero Imana ntabwo ishaka ko wishingikiriza ku kinyoma, irashaka ko wishingikiriza ku mbabazi zayo. Wihane imirimo ipfuye cyangwa imirimo y'umwijima, Imana izaguhaza uburame, ariko ntihariho kuramira mu cyaha. Hanyuma gatanu haravuze ngo ahamagara ufite umwenda wa shebuja wese, abaza uwa mbere ati,
harya databuja akwishyuza iki? Aramusubiza ati inshuro 100 z'amavuta ya elayo. Nawe ati enda urwandiko rwawe wicare vuba wandike 50. Maze abazundi ati harya wishyuzwa iki? Aramusubiza ati inshuro 100 z'amasaka. Aramubwira ati enda urwandiko rwawe wandike 80. Nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi kuko cyakoze iby'ubwenge, kuko abana b'iyisi ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo kuruta abana b'umucyo. Uyu murongo w'8 ndagira ngo abantu bawumve ngo nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi kuko cyakoze iby'ubwenge, kuko abana b'iyisi ari abanyabwenge mu byo ku ngoma yabo kuruta abana b'umucyo. Imana yambwiye ngo mbwira abantu kuki abana ba Kristo Yesu babuze ubwenge kandi ab'isi y'umwijima ari incakura. Kandi muri Yobu 8:13 avuga ngo Imana izatera ab'incakura, imigambi yabo izayubika. Kandi ubwenge bwabo Imana izabuhinduza ubusa, kubera ko bagomba kurindagira ku manywa y'ihanga. Rero nukuvuga ngo iki, Imana irashaka yuko nimbura umwana w'umucyo uw'ingeso mbi wikiyuzuza nawe, ahubwo nimba adashoboye guhindukirira wa mucyo ukurimo, mubwira uti rero mwene data ntabwo twagendana muri izi nzira. Ubwo wowe Imana iduhamagarira gukiranuka, wowe ugakunda gukiranirwa, ntunemere kuhagirwa, ntunemere n'icyaha cyawe. Rero ntukibaye inshuti yanjye na mugenzi wawe, kuko ijambo ryavuze ngo wizera n'utizera bafitanye umugabane ki? Umucyo n'umwijima bihuriye he? Ukiranuka n'ukiranirwa, Kristo ahurira he na Bereyari? Yesu nagasa n'ibigirwamana, Yesu nasa n'ibinyoma. Ariko kubera iki uwo avuga ko ari umugabura w'iby'Imana ariko akabigabura mu ihame ry'ikinyoma no kubeshya? Ikibazo Imana iguha umugisha. 9 ngo kandi ndababwira nti ubutunzi bubi mu bushakisha inshuti. Urumva nepo abantu ngo bafite ubutunzi bubi ariko ngo bakabushakisha iki yewe inshuti. Umwuka wa Satani nawo bacishije. Nepo nakubwiye ngo abantu benshi bazaza bafite kuvuga amagambo kuko ijambo batarigabanya. Yesu ntiyabahaye ijambo, ahubwo bafite amagambo y'abantu, bafitanye ibyo bumvanya abantu, ibyo bumvanya abahanuzi, n'ibyo bumvanya amadini yabo, ibyo bumvanye ngo abashumba babo, ibyo bumvanye apostles zabo, ibyo bumvanye na theology, n'ibyo bumvanye syllabus, n'ibyo bumvanye siyansi, bakaza kubiduhamya nk'ukuri. Ngo n'ibyo bumvanye Amerika, n'ibyo bumvanye Afrika, ibyo bumvanye Europe, ibyo bumvanye Asia, ngo ibyo bumvanye u Rwanda, ibyo bumvanye Burundi, ibyo bumvanye Kongo, ibyo bumvanye Uganda. Uranyumva neza ni po? Abantu bari kuza kuvuga ubutumwa bwa Uganda cyangwa bwa Kongo cyangwa se akandi, ntabwo Yesu aruta ayo mahanga, ahubwo arakubwira ngo genda umbwirire abantu bo muri Kongo, bo mu Rwanda, bo muri Asia, bo muri Afrika, bo mu Burayi, ubabwire yuko Yesu Kristo ndasa n'abantu, ahubwo ko ndi umukiza muri bo, ndi Imana muri bo, ndi wabapfiriye ku musaraba igorogota. Abantu nibareke imico nk'uko bafite urugero rwa Aburahamu wasindutse ikinyoma cya bakarudayo. Uranyumva n'ikibi cyawe? Hanyuma akajya kwitaba Yesu wari umuhamagariye kujya kuba umukristo. Aburahamu yizeye Yesu bimuhanirizwa n'iki no gukiranuka kuko yumviye Imana, kandi ngo yaragiye kugabana umugabane nirage ryaho yaragiye atazi, ngo nuko ariko Imana imusezerana, kuko isezerano rigushyitsaho utaruzi. Niko hano mu byanditswe byera Abakorino ba mbere ibice 2 avuga ngo iby'ugutwi kutigeze kumva n'ibyo amaso atigeze areba, ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda n'abayizera. Rero Imana ibiduhishurishisha umwuka wayo wera, ariko abantu biduhishurira ibya Kongo mu bukongomani bwabo, iby'abanyarwanda mu bunyarwanda bwabo, iby'abagande mu iby'abazungu cyangwa iby'abafaransa n'abanyamerika mu bunyamerika bwabo n'ubufaransa bwabo. Turashaka ibya Kristo. Abantu ni batubwiriza ibya Yesu Kristo, bareke kutubwiriza impamvu zindi za. Kandi icyo cyumvikana, ibya Australia ni ibya Australia, ibya Amerika na Asia ni ibya Asia, kandi ibya Asia tuzimo ibyo bya Iran na za Israel. Rega twebwe agakiza nitugakomora muri Israel. Ndi kukubwira ko ibindi gusoma si ibya Israel nepo. Sinakubwiye ko cya tutari ubwoko. Kandi ayo magambo yavuzwe n'uwo Mwisrael uvuga ngo ni Petero. Kandi Petero Imana yamuvuzeho iciye mu mwuka wa iramubwira ngo byo si nyama n'amaraso. Ntabwo inyama n'amaraso by'Abisirayeli byo byatuzaniye agakiza, ahubwo Yesu Kristo wadupfiriye ku musaraba igorogota. Niwe watumye twitwa aba Kristo, twitwa be. Kuko yabwiye se aramubwira ngo na Fose naramupfiriye, namumeneye amaraso, na Nepo namumeneye amaraso. Nawe wa mukobwa we, nawe wa muhungu we, nawe wa mugabo we, nawe wa mugore we,
nawe wa munyaburayi we, wa mufaransa kazi we, cyangwa se wenda uri mu Bufaransa, mu Bwongereza, Australia, Ubuhinde, Canada n'ahandi aho uri, wikiyitirira Canada, ahubwo itirirwa Kristo Yesu. Wowe sana Kristo Yesu, wijya gusa witurataho Canada, witurataho Amerika, witurataho Rwanda, witurataho Kongo, witurataho Uganda, witurataho Burundi, witurataho Afrika, kuko ibyo bizashira. turate Kristo. Isi irashirana no kwifuza kwayo. Ngo ariko ukora ibyo Yesu Kristo ashaka, ngo azahorana ubugingo, azahorana nayo. Niwirata iby'abantu uzashirana n'abantu, kandi abantu bazashirira mu rupfu. Ariko birata Kristo Yesu, biratira mu buntu, ngo ubuntu bw'Imana butuzanira kubaha Imana, tukareka irari, tukareka kwifuza ibitifuzo. Kandi ngo kononekara kwisi kwazanywe no kwifuza by'abantu. Niko Petero yavuze mu rwa kabiri rwe mu gice cya mbere aho ngaho umurongo wa 4. Byo nibyo byatumye ngo aduhe ibyo sezeranije by'iciro cyinshi bikomeye cyane, kugira ngo bidutere gufatanya na kamere y'Imana tumaze guhunga no gukira kononekara kwazanywe. N'umurongo wa 4 mu rwa kabiri rwa Petero gice cya mbere nyine. Hanyuma rero aho ijambo ryari tubwiye ngo kandi ndababwira nti ubutunzi bubi mu bushakisha inshuti, kugira ngo nibushira bazabakire mu buturo bw'iteka. Ariko icyo ni ikinyoma, Satani arakubeshya. Ubutunzi aguha uzarimbukana nabo. Nizo mpano wacishije ku ruzirame, izo byo wakuye ku mupfumu. Niyo mpamvu urwanya ab'Imana, niyo mpamvu urwanya ibyanditswe byera, ukavuga ko ari iby'abazungu. Iri jambo ntabwo ryanditswe, nta Mufaransa wanditse ibi, nta Mwongereza wanditse ibi, hafi wibeshya. Nta Mwongereza, nta Mwisirayeli. Umuhanuzi w'Imana yari igikoresho cy'imburamumaro, yabwirijwe n'akanwa k'Imana. Imana ifite abagaragu bayo mu isi. Paulo yaje ari imbata, ntabwo aya magambo ari aya Paulo, ari aya Paulo yari kurangirana nawe. Amagambo Paulo yahamije yarayapfiriye, yahamije guhamya kwa Kristo Yesu, kuko Kristo Yesu nawe ibyahamije yabipfiriye. Kandi Yesu ntiyaje kutubwira amagambo, ahubwo yaje kuduha ubugingo. Kandi ubugingo yasutse amaraso ye ku musaraba, yasutse ubugingo bwe ku musaraba. Uranyumva neza muntu w'Imana? Rero bivuze ngo rero ukurikirana gukiranuka kwa Kristo, Imana imugabanira gukiranuka. Ariko ukurikirana iby'abantu, Imana imutura mu rupfu kandi akarugeramo. Hanyuma ngo ukiranuka ku cyoroheje cyane, abakiranutse ku gikomeye, kandi ukiranirwa ku cyoroheje. Bireba iby'Abakorinto, ahubwo reba ijambo riracyakubwira ngo uyu munsi wa none wa mugore we nusenga Imana udatwikiriye umutwe, gusenga kwawe n'umwanda n'ubusa. Kandi izo ndirimbo zawe hora, kuko hano Amosi 5:23 ngo nkuraho indirimbo n'inanga zawe. Wikabya nguririmbira Imana, uraririmbira Imana uboshye umusatsi, ukaririmbira Imana upfunduye umutwe, udatwikiriye umutwe, kandi ukabeshya ngo uruhu umwuka, kandi ngo uruhu ubugingo. Ukagaya Imana yuko inzara zawe atari inzara, ukaziteraho kandi ukanazisiga. Kandi ikindi umubiri wawe uhinduye insengero z'abadayimoni, ukishushanyaho. Kandi abarewi bari barabibujijwe, ibyanditswe byera birabivuga ngo nimukicebe ku mibiri, nimugakira ibishushanyo. Ibyo barababwira ngo ibyo byari ibya kera. None se ko Yesu tuvuga ari uwa kera kandi ni Uwiteka ryose, wowe uri uwarya? None se ubwo uwe nyine uririmba Yesu igice, ntiwumva yuko uzasigarana n'ibice? Uzurira muri Kristo Yesu, uzurire mu ijambo, usome ijambo ry'Imana, usenge. Nta mugabo usenga Imana atwikiriye umutwe. Kuraho iryo dini ry'intuze ryo muri Aziya, kuraho idini ry'Abarabu, ahubwo ujye muri Kristo Yesu. Kuraho abo bayuda cyangwa ujudayisime. Ntabwo agakiza ari ak'Abayuda, ahubwo Yesu wihishuriye mu Bayuda, Yesu wimenyekanishije ku muryango w'Abayuda, niwe cyitegererezo. Yesu wavukiye i Betelehemu, niwe cyitegererezo. Yesu wabambwe i Nazareti, wabambwe i Golgota. Yesu wababariye i Getsimani. Yesu wapfuye akazuka. Yesu waciye mu mubatizo. Kuki wowe udashaka kubatizwa mu mazi menshi? Kandi yarabatijwe na Yohana umubatiza, kandi yaricishije bugufi, akemera gusa n'umuntu, akigira umuntu. Ariko wowe uri kwikuza ukigira Imana, ukavuga ngo we bakubatiza ku gahanga, ngo uzakurikiza imico ya Shinari, imico ya Roma, imico yo ku gahanga. Iyo ku gahanga ijambo niriza ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazambona. Rero nuvuga ngo umwete wawe wakujyanye mu kinyoma, ukwereka ko unabatijwe ku gahanga uri mukuri, ariko uri mu kinyoma. Bikwereka ko nushyira impeta mu matwi cyangwa ku ntoki cyangwa n'ahandi uzaba uri mukuri. Yesaya 3:16-24 azaguhana. Rero ubutunzi bubi bwawe wibushakisha inshuti. Wowe ikinyoma Satani yaguhaye wigishakisha abayoboke, wikurikirana impamvu zinda, wikurikirana abashatse ubutunzi kwa Satani kugira ngo abagaburire ubugingo bwawe. Ubugingo bwawe Satani yarabugambaniye, uwo mwigisha wawe yarabugambaniye.
garuka mu kuri kw'ijambo ry'Imana, garuka ubaze umwuka uvuga uti ese kw'ijambo rivuga ibi mwami Yesu, none se ubwo kuta ikijambo ugakurikiza amagambo y'abigisha b'ibinyoma bakubwira bati nawe uri umunyabyaha kuko tuvuze ubutumwa bw'ukuri ukavuga ati nawe uri umusambanyi turakuzi. Nubwo wanyanduza gusambana ko ariko Yesu yanabimpanaguraho. Rero nuvuga ngo wowe reba ikijambo rikubwiye, ntago Faustin naguhamagaye ngo uzi nyuma ya Faustin, nta dini rya Faustin nkujyanyemo, ahubwo njyewe natumwe kukubwira yuko Yesu agukunda. Va mu kinyoma, nta mwibone uzabona Kristo Yesu. Umwibone ntazaseke umusambanyi n'umurozi usebya abantu, ntuzaseke umusambanyi. Ahubwo nangwe nizo ndaya wahoze uvuga zitanga ziha ibiguzi. Hano muri Ezekiel ibice 16 Imana yabwiye indaya yabwira ngo wowe ngo ko utihanganye ugakora umurimo w'umugore w'igishegabo cya Maraya, ngo dore wowe ngugurira abakuzaho bagasambana nawe ariko wowe ntugurira. Ngo niyo mpamvu ucishije ukubiri n'abandi basambanye kuko nyine ugurirwa ariko wowe ugurira abagusambanya ariko wowe ntugurira. Rero wowe uri gushaka kuvuga ngo twebwe iwacu ngo twarabohoye ngo turi muri theology iri liberale ngo biriya ngo buriya butumwa ntabwo ngo n'ubugi ngo ntabwo ubutumwa bugerwaho. Ubutumwa iteka ryose buzahora ari bushya, ntabwo ubutumwa buzigera bugerwaho ntibuzanasaza. Kuri so Yesu ntasaza, kuri so Yesu ntasa n'abakecuru, ntasa n'abasaza, nta nubwo anasa n'abana. Yesu Kristo ni muzima, Yesu Kristo ni Imana, Yesu Kristo ni umukiza, Yesu Kristo ni Mesiya, kandi ugukiza kwe ntabihabwa nawe, ahubwo abihabwa nuko nyine afite imbaraga zimubashisha gukiza. Kandi usibye no gukiza aranica. Hano yarabihanuye muri Samuel wa mbere bice 2 ngo Imana irica kandi igakiza, ishyira kuzima igakurayo. Yesu yewe yagusabye kumwizera no kwemera ko ufite ibyaha no kwemera yuko ufite icyaha kugira ngo ucyambure. Hanyuma umurongo w'10 ijambo ravuze ngo ukiranuka ku cyoroheje, genda ukiranuke ku byoroheje kandi unakizwe ku bikomeye. Icyoroheje ukiranuke n'igikomeye nabwo ukiranuke. Hanyuma ukiranuka ku cyoroheje cyane abakiranutse no ku gikomeye cyane. Nukiranuka no ku gitambaro no gusambana uzabyirinda, ariko nukiranuka ku gitambaro no kuririmba bireke no guhanura bireke. Wijya kuririmba uboshye imisatsi, wijya kuririmba kandi n'amatatu erega okay nimba warabikoreye mu bushiji ariko wijya kubeshya ngo ubwo se n'abafite ababikoreye mu bushiji bataramenya ukuri. None se ubumenye Yesu nurangiza uvuga ngo ngiye kujya ishyiraho amatatuwaje, ngiye gushyiraho amaherena, ngiye gupfumura amatwi kubera yuko ntago ari kubutumwa bumeze. Ijambo ryavuze ngo iyo minsi yo kujijwa Imana irayirengagiza. Kiranuka ku cyoroheje n'igikomeye nacyo gikiranuka. Wivuga ngo ubwo se ngo bambaye ibitambaro ngo nabambaye birebire ngo bo ntibasambana, baramaze. Usambana gusambana kwe akuba ari kuri we azabibazwa. Ariko wivuga ngo nambara ubusa ngo kugira ngo none se ubwo niwumva yuko kwambara ubusa kwawe ari umugabo ukomeye cyane. Yego 11 niba mutakiranutse mubikijwe niba mutakiranutse 11 ngo niba mutakiranutse mubikijwe ubutunzi bubi, ninde uzababitsa ubutunzi bw'ukuri? Kandi ubutunzi bw'ukuri ni umwuka wera. Ubutunzi bw'ukuri ni umwuka wera. Ubutunzi bw'ukuri ni uguhishurirwa Yesu kwari, Yesu kwameze. Nibwo butunzi bw'ukuri, ni umwuka wera n'ubugingo, nibwo butunzi bw'ukuri. Ngo kandi niba mutakiranutse ku by'abandi mubikijwe, ninde uzabaha ibyo mwitegekaho? Yesu kugira ngo aguhe umudendezo awuguhera muri we. Umudendezo w'ukuri muri Kristo Yesu uri mu kudakora ibyaha, ntabwo umudendezo uri mu gukora ibyaha. Ahubwo ukora ibyaha n'imbata y'ibyaha, niko Petero yavuze. Kuko ngo icyanesheje umuntu kiba kinamuhinduye imbata yacyo. Ngo kuko ntabwo imbwa umugani Petero yakiriye abantu basubira kubirutsi. Imbwa isubiye kubirutsi n'ingurube yagiwe isobiye. Ntabwo ingurube yahinduka intama. Itandukanye n'ikibi, Yesu azaguhindura umwiza n'umuzima. Yesu azaguhindura muzima. Nta kizakwica nimba uzaba wagiye mu ihame ryo kwihana no gukiranukira Imana. Hanyuma kandi nyine uwakuvumye Imana izamworosa umuvumo yakuvumye. N'uwakwanduje nawe azanduza. Ariko nimba waranduye ongera ukarabe wezwe. 13
namugaragu cyeza abami babiri, kuko abashaka kwanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Nimubasha gukeza Imana n'ubutunzi. Abantu bishingikirije ku butunzi nepo kugira ngo bavuge ubutumwa. Ntabwo ubutunzi n'ubukene ntago ari vuga butumwa. Ahubwo Yesu Kristo ni byose, kuko yahaye ubutunzi ari we wabumuhaye, no kumukene nyurwa nuko ukennye. Lazaro ari mu ijuru, na Abrahamu ari mu ijuru. Ariko Imana ntibivuze yuko abayo bose bakennye, ariko ntibinavuze ko abayo bose bakize. Ibyo bintu abantu bajye babisobanukirwa. Ntago abayo bose ari abakire, ariko n'abayo bose si n'abatunzi. Ariko Yesu atanga ubutunzi nepo. Yesu atanga ubutunzi, ariko Yesu ntatanga ubukene. Cyakoza byashoboka ko kumukorera byatumukene. Yabishimye. Kuko Obadiya yarakene. Ariko tubona Yesu yishyura umwenda ku mugore we wasigaye ari umupfakazi. Siko byagenze? Muka Obadiya yarishyuye. Rero birashoboka yuko ibyawe ushobora kubikorera kuri Yesu akazakwitura mu mpamvu z'ubugingo cyangwa no mu mpamvu z'imbuto zawe. Ariko abantu bikabya. Hanyuma 14 haravuze ngo abafarisayo ngo kuko bari abakunzi b'ubutunzi bumvise ibyo byose baramukoba cyane. Rero nubwo wavuze ubutumwa bakagukoba, nubwo wavuze ubutumwa bakagukoba, ariko humura, uwagukobye ni umufarisayo. Yagukobye kuko wavuze ukuri. Umunyakinyoma niwe wagukobye kuko wavuze ukuri. Ariko nimba uvuga ukuri, humura, Yesu ntakobana. Abantu barakobana, abantu baricana, ariko Yesu niyica uwo gukira. Yesu ntazimiza uwo kubona ubugingo. Yesu ahubwo yanga amazimwe. Yesu abana n'ukuri. Yesu akorera mu kuri. Yesu abyarira mu kuri. Gumana ukuri Yesu yaguhaye, hanyuma ibinyoma by'abantu. Umufarisayo nagukoba, Yesu yambwiye ngo ntabwo Yesu akobana. Hanyuma 16 ngo amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Wereye icyo gihe niwo ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe. Umuntu wese arabutwarana. Icyoroshye nuko nepo kano kantu nagira ngo unyumve. Nzajya nkoresha izina ryawe kubera ko nyine uri cyitegererezo cy'ubutumwa. Icyoroshye kandi urumva hano tuba twanakoze n'iteraniro nepo kukuvuga. Rero nta mpamvu nta soni bine. Imana iguhumugisha kandi birananyorohera kuko nkurebamo ikoraniro ryinshi cyane, kandi ubwo nyine uzashumba mu izina rya Kristo Yesu. Icyoroshye nuko ijuru n'isi byashira kuruta ko agace k'inyuguti imwe yo mu mategeko kavaho. Ukuraho amategeko nawe Imana izagukura ku bugingo, izagukakura ku mugabane w'ubugingo. Nta tegeko ry'Imana ryavuyeho. Usambana zapfa, niyihana zabaho, ariko wivuga ngo gusambana ngo ni ubuntu bw'Imana, kuroga ngo ni ubuntu bw'Imana, kwibona ngo ni ubuntu bw'Imana, kubeshya ngo ni ubuntu bw'Imana, kubeshyera abandi ni ubuntu bw'Imana, kwanduza ubugingo bw'abantu ngo ni ubuntu bw'Imana. Jya uvuga uyobowe n'umwuka w'Imana kandi ubwirije mu rukundo rwa Kristo Yesu. Yesu kandi nyine ukuri ntikugura urukundo, ahubwo ukuri kuzura n'urukundo, kandi urukundo rufite amahoro. Niko ijambo rivuga. Rero ijambo ryavuze ngo ahangaha 16 ngo amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Nepo impamvu nakubwiye ko agakiza tutagakomora mu mahanga yose narondoye hejuru. Agakiza saka abayuda, saka abanyamerika, saka abisirayeli, saka abanyarwanda, saka abirabura, saka abazungu, saka abarebare, saka abagufi. Agakiza nako umuntu wizeye Yesu Kristo, kandi agakiza n'uwo Yesu Kristo. Nako umuntu wizeye ko Yesu yamupfiriye ibyapfiriye ibyaha bye, hanyuma ibyo byaha akemera ko bifite, akemera ko ari umunyabyaha, akemera kuruhurwa na Kristo Yesu, akagera mu buruhukiro ari we sabato. Iyo Yesu akwambuye ibyaha, abaguhaye sabato, abaguhaye kuruhuka, abagukuyeho umutwaro, abagukuyeho kuremererwa, abagukuyeho rwa rupfu, abagukuyeho urubanza. Nuko rero Yesu azi amoko yose, azi umuntu wese igihe yatumweho cyangwa igihe yoherejweho ubutumwa cyangwa yoherejwe ubutumwa. Uranyumva nepo? Abantu ntibagatangira kuvuga ngo kera abanyarwanda ngo bambaraga ishabure. Wivuga kera nyine hari kera. Imana izigiye ubutumwa bwagire mu Rwanda, izigiye ubutumwa bwagire mu Faransa, izigiye busano. Urumva Imana itavuze ngo izigiye ubutumwa ubutumwa bw'ubwami bwa Kristo bwagire muri Isirayeli. Sibyo nepo?
niko ijambo rivuze. Ijambo ryavuze ngo amategeko umurongo wa 16 hano muri Luka 16 ngo amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana, ngo uhereye icyo gihe niwe ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe, umuntu wese arabutwarane. Wakumvise nepo? Izi gihe Abisirayeli bakiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu, uhereye igihe ku gihe cya Yohana umubatiza, ngo ubutumwa bw'ubwiza bwa Yesu Kristo buratwarana. Ntabwo rero babigishamo imbaraga, utanga igihe cyawe, ugatanga ubutunzi bwawe, ugatanga repe enfo de sadenshani, ugatanga imirimo yawe ukayikorera muri Kristo Yesu. Ubwo rero abantu bikitwaza ngo kera twambaraga inshabure. Yesu yambwiye ngo izi gihe ubutumwa bwagereye muri Afurika, izi gihe ubutumwa bwagereye mu Rwanda, wa mukobwa, izi gihe Imana yakoherereje umuhanuzi, izi gihe wabwiririjwe ubutumwa. Nuko rero nimba utihana, nimba udakora ibyo ijambo rivuga, Yohane 12:48 haravuga ngo unyanga ntiyemera amagambo yanjye afite umuciraho iteka. Ijambo navuze niryo rizamuciraho iteka. Nta muhanuzi ufite kuguciraho iteka, nta n'umuhanuzi uzakujyana mu mwobo. Wowe ni wowe uzajya mu mwobo ubwawe, wowe ni wowe uzagira gute, uzarimbuka ku bwawe. Imana ishimwe cyane. Rero abantu bibabeshya bivuga ngo tuzavuga ubutumwa ku rugero rw'Abarundi, tuzavuga ubutumwa ku rugero rw'Abafaransa, tuzavuga ubutumwa ku rugero rw'Abanyamerika. Ntabwo urugero rw'ubutumwa bw'ubwiza bwa Yesu Kristo bushingiye kuri Amerika, ntibushingiye kuri Aziya, ntibushingiye kuri Australia, ntibushingiye ku Rwanda, ntibushingiye kuri Afurika, ntibushingiye kuri Kongo, ntibushingiye ku Burundi. Bushingiye kuri Kristo Yesu, kandi bushingiye ku ijambo ry'Imana. Kandi ijambo ry'Imana si iry'Abashinwa, si iry'Abazungu nk'uko muhora mubivuga ngo iyi Bibiliya yanditswe n'Abazungu. Nta muzungu wanyandikiye, nta muzungu wambwirije. Yesu Kristo niwe wambwirije, ahubwo ambwira ko ibyanditswe byera bikwiriye kunyobora. Niko Imana yambwiye. Rero umuntu wese wumva ijambo ry'Imana nakora iki ijambo rimubwira, nakora iki ijambo rimusaba, nakora iki ijambo rimuburira. Uyu munsi wa none uraburiwe, wihana ibyaha byawe. Yesu aracyari umukiza. Wikwita kubakugushije, wikwita kubakubeshye, wikwita kubagukomerekeje. Ijambo none se ubundi ko Yobu yavuze ngo ire mu ruguma ni nayo irwomora. Hano muri Yobu 5 aho ngaho ku murongo wa 15, ire mu ruguma ni nayo irwomora. Hanyuma aha muri Hosea 6 yadukomerekeje ni nayo izagira gute, izatwomora. None se wowe kuvuga ngo warakomeretse, umuntu yarangushije, umuntu yaransambanije, umuntu yaranyoheje, yashizemo imyuka mibi. Yesu nta mwuka mubagira. Yesu afite umwuka wera, Yesu afite umwuka muzima, Yesu afite umwuka w'ukuri ukuyobora mu kuri. Ijambo ryakubwiye Yesaya 3:5 umurongo w'8 ngo iyo nzira izaba iyo kwera, abanduye imitima ntabwo izaba iy'ababandi. Kuri urubanza ku bantu ahubwo mvira umwuka. Imana iraguhamagaye uyu munsi wa none ngo wihane, urekura abantu ufate Kristo Yesu, urekura ibintu ufate ijambo ry'Imana, urekura ibintu ufate ubuntu bw'Imana. Kandi ukora ikiri muri Tito ibice 2 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 14. Niko ijambo rivuze. Abantu nimusome ijambo ry'Imana, abantu nimusenge, abantu nimwihane. Kandi abantu muzibuki uwo kurama. Imana yakuvuze uburame. Kuki wikanga gukenyuka? Imana yakuvuze ko izagukiza. Kuki wikanga urupfu? Imana yakuvuze urugo. Kuki uvuga ngo Imana yarakubeshye? Imana ntiyakubeshye. Garuka mu isezerano, garuka mu rugo. Yesu yantumye ngo mugarukire. Yesu yambwiye ngo nze nkubwire yuko Imana iragukunda. Iragukunda mukobwa, iragukunda madamu, iragukunda muhanuzi. Imana iragukunda. Rero nimero mwambonaho cyangwa se nimero mwashakiraho ni 0788 21 51 07. Ndasubiramo, nimero ni 0788 21 51 07. Data mu izina rya Yesu Kristo, uri Imana nziza kandi uri Imana nzima, uri Imana ikomeye kandi uri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Tugushimiye Mana imbabazi zawe, tugushimiye ubuntu bwawe, tugushimiye yuko ukunda abantu waremye, tugushimiye yuko uri umucyo, tugushimiye yuko uzaniye umucyo abahanuzi bawe, tugushimiye yuko uzaniye umucyo abavuga butumwa bawe, tugushimiye yuko uzaniye umucyo n'imbabazi kandi uje guhembura imitima yari yihebye, ababwirwaga yuko batabona gutabara,
ababwirwaga yuko batabona imbabazi z'Imana, ababwirwaga yuko Imana yababeshye. Imana iracyakora kandi iracyakiza. Imana repe enfo de saya, iracyabohora imibiri iboshwe n'uburwayi, iracyakiza diabete, Imana iracyakiza amakanseri, Imana iracyakiza amasida, Imana iracyakiza ubusambanyi, Imana iracyakiza uburozi, Imana iracyarinda, Imana iracyarengera, Imana iracyatabara, iracyatanga ubwugamo, iracyatanga amacumbi, Imana iracyatanga ihumure. Imana y'amahoro nishimwe, Imana niba umugisha, kandi Imana ibahamagariye kwakira ubuntu bwayo. Muyizere, muyiringire. Yesu yambwiye yuko aje kuzana ubuntu bushya, aje kuzana ubuzima bushya, aje kuzana imbaraga nshya, aje kuzana ubwiza bushya. Imana ije kugutera no kukumeza bundi bushya. Humura icyagukomerekeje, Imana irakizi. Imana izanye ihumure, Imana izanye icyomoro cy'ukuri, kandi Imana igusohojeho ijambo ryiza yavuganye nawe. Amina.